rwose hari ama group yani ari group yawe na group ya wakanyiza abantu bameze neza senza umwe gusa nzajya mbagendera hafi mbere mu mutekano kugeza igihe amakipe yombi adutegeje kureba ugeza kwitwa imwe yatavitahure no mu gihe wa Kigali ikipe ya wabanjemo byatumye akora imintu kebyiri harimo umukinyi mushya umusore Felix Ote yamaze gukurikira umupira urabo neza cyane atanga umupira ashaka yabivuze hoza ariko amaze gukurikira umupira urabo neza cyane atanga umupira ashaka yabivuze hoza ariko urabo neza cyane atanga umupira ashaka yabivuze hoza ariko maku Jomeka yindura umupira ashaka Maripa ngwe ku maku Jomeka yindura umupira ashaka Maripa ngwe ku nerushwa atanga umupira ariko nerushwa eme nerushwa atanga umupira ariko koko na gasi kigeze kuyobora kuyobora gutyo shampiyona Kevin Ebene wonya na gasi kigeze kuyobora kuyobora gutyo shampiyona Rwanyuma baro ntago yifashe ngo ikomeze bara umupira uri muri plafo nta ikimenya rana kamba kimenye ajyageza kukurikira ko ntibyakunda Prosper Rugangazi ushatse kugaruka mo ariko ntibyakunda ubwo nyuma yango musenze ta ijya kwa Etincelles a nation of yabara itiza ita cha Lyon Sports abari Maripang muri surface ya Kigali Maripang ariko kimenyive Maripang muri surface ya Kigali Maripang ariko kimenyive mu gihe kimusanze ikipe ya Musanze yagombowe mu gihe cyo mu kare ka Bugesera imaze kugira ibitego bitatu ku busa yampa nka rero bibaye maga turebe Prosper Rugangazi akura Mariko Raveli Juma kigitegara kibona nyuma kabare ikipe ya nibyo dore rero kuri uyu mupira waje kwa Rugangazi Prosper yihangane rya muri surface atanga umupira bawukuramo abakinnyi b'ikipe ya Kigali ko bitari yaje ko kimenye ibyo yamaze kuvamo igitego rero cyabonetse gutyo cya Raveli Juma ku mupira mwiza cyane wa Rugangazi Prosper ahubwo umuntu akaba yakibaza ikintu gikomeye nimero gatatu w'ikipe yaje Kigali yari ari hehe Gilbert yasigaye kuko umusore Rugangazi Prosper yisanze ari wenyine Prosper ugenda kwita atanga umwanya ko navuga ngo avuyemo akazi kose gakoze cyane unako bagenze no kumushimira avuga ati mu by'ukuri usize badufashije Raveli Juma ko yikosora yatuje mu by'ukuri navuga ngo arabegeranya abona uyu musore uhagaze wenyine neza atemwiza amakini w'ikipe ni Tsiro Gareko ntabwo bye bihagije maze Raveli Juma ko ahita bisoza contre performance ku ikipe ya Kigali gusa ibiri kwera mu Bugesera byo ubona ko ari for ano byazonze cyane rwose ikipe ya Kigali reka turi ikipe ya gaso gikora contre ya Kigali ariko Felix teha uyu Felix Kone ku deposa byoroheye dore igitego cya Felix Kone Rotin nyuma y'ikosa rya Karenzi Seki Samba atanga umupira uyu musore nta kosa koze ko ahita contre pe kumunyezamu Valeri ntabwo akorera ikipe ya APR FC yatsindiwe na kwitonda Rebaka mu gihe cy'ibitego bya gasugi byatsinzwe na Ani Erija Vincent Adams mu gihe cyo Bugesera Bugesera ikindi gitego bakitsinze Ndizeye Eric niwe utsinze igitego ku ruhande rwa Kiyovu Sport ngo rero uburyo bwa Seki Samba atanga umupira mwiza cyane umupira navuga ngo nta kindi cyasabwa kuri Konerote uretse winda navuga ngo yafashe na risque no gukoresha kuguru kw'imoso kutari kuguru kwe ari na kurabwira Seki Samba ati icyo kintu cyawe ndiyo igodi irashaje kina varia tome kare umupira kwa Mude Yakuba umupira Rani Idrissa igitego cyiza cyane rwose ni Hamisi Hamisi Hakim umupira utanga mu by'ukuri Mudi Yakuba nyakora ikosa nibyo Hamisi mwiza kuko abakinnyi bose b'ikipe ya reba abakinnyi batanu ikipe ya Kigali bari kumwe nicyo ndimo ndibaza batanu bahagararanye mu by'ukuri navuga ngo ni igisobanuro cy'ikipe ya Kigali abona bishyira Latifu yakurikiye Gilbert yahagaze ubundi we nta kintu Mudi Yakuba yakoze yabanje atuza kimenye wagabanyije n'umwanya imbere ko ntibyamukundira ubundi urebe kayishe ibitego bya ekipe ya Gasogi byose birasa nubwo ngo birimo kujya gutsindwa habaye sinumbure umukinnyi yisanze ari wenyine imbere y'izamu nubwo agarana nabere ku ikipe ya Aizo Kigali
Teraga foto kurwibutso aba abaturanye hano ingozi.